Joyce, wowe rero urabona, ariko nawe okay, kamubwire Fabien, nawe tuzajyana. Ahubwo wowe urabona ndi off, sibyo? Kandi uhora unsaba kuguha umwanya, akazi kabaye kenshi, kubona ndi off ubu munsi nta kazi mfite. Muturike turi ku muntu, zamura, zamura hejuru. Uri kubita shimbwa waji, kubita igegera, kubita igegera, kubita igegera, kubita igegera, kubita soka umuntu, soka umuntu. Urabona umupira man, soka umuntu sha. Ndetse nanjye nkora akazi k'abana mwe, mukomeze mwihangane. Nibampemba tuzongera muri Azadusura amafaranga ryari? Nyine nizere ko amafaranga mwayikeneje mutakoze business. None se urashamira numva bavuga ni uwahehe? Ni igiki cya kirisi? Shamira, Shamira se yaturutse? Ni wa wundi nakubwiye. Uwuhe se kandi? Nanjye izo nkuru ni umukobwa wazimbwiye. Ahubwo uzimbwire neza, Shamira se nuwo? Shamine, ndi kwibuka neza ko hari igihe nyine papa w'uyu mukobwa yari avuye i Kigali, ubwo nyine nta n'iminota 5 ishize ageze hano, twicaye nyine ari kumbaza amakuru, numva nyine telefone yamuhamagaye, nyine numva umupapa ari kumubwira ngo umukobwa we ngo yasize mu byacitse, ni ukubera ko twese twagiye muri anniversaire yiwe. Ubwo nyine yarangije aramubwira ati nyine ni nanyumve ameze neza, ngo bazahura. Niyo mpamvu nyine ngo yari yababaye. Awe, nari uwo nguwo Stella aramubwira, narangiza ngo undi mukobwa ubijemo kandi. Ni uwo nguwo pe. Eh, uwo ndabizi. Joy, bite? None gutya bimeze gute se? Tumeze neza. Bimeze neza. Uwo se umeze? Sha, nanjye ndabyibushye urebye nta kibazo. Sha, habyutse hakonje rero, nari nabyukiye mu misozi, namvuye gutembera, sibona ko nambaye nk'abakerarugendo, mvuye gutembera harakonje, urabona nzanye n'agakawa. Sister, akira nyine, somaho heze no na Ariya nawe afateho. Sha, imbeho musanze biba bigoranye. Sha, haba hakonje kabisa nyine, urumva none se umusore utambwiye se, cyangwa ntabwo ari njye ndi kwiturumbutsa, uba wasuye ba sister? Oya, kandi nari ndaje kukureba na Stella. Yego, sure, nta kibazo, twitayeho. Mbega imbeho we! None se ariko abakobwa nta n'imbeho mugira? Kumbe nabo nta mbeho ufite, nari nzi ko, dore na sister nawe ukuntu ameze. Yewe. Hari ibirenze sisi turi mu rugo, ubwo naherutse uri umusiporatifu, ntibazikora. Ubundi njyewe baranzi siporo nkora njyewe. Ku buryo None se niba imipira ukora siporo, umupira ni uwuhe? Oya, reba imipira yambaye. Oya, musanze sisi muzi ko hakonje, kandi urumva nagize off, nari nta kazi nari mfite, nahise nanaprofita mvuye iriya mu birunga tu, mvuye kureba ingagi, ntabwo nari mperutseyo, mvuye mu Kinigi, kandi mu Kinigi hari urubura, nawe uwo mwe munagezeyo mwahita munapfa. Ese mama, kubera iki wemera ko abantu baguhenda gutya? Ngo iki? Kuki wemera ko abantu baguhenda gutya? Ariko Urabona iki kibara kingana gutya, amafaranga yose angana kuriya baguha, amva mbese. Bagara vuba vuba ubwo dutahe. None se hakubwira tuje kugora, ntabwo twaza gukora iki kiraka ngo ni uko bazaduhemba make? Ese mama, waretse tukagurisha turiya duhene, ubundi tukitokera tukigendera? Tukaja he? Ese waretse tukigenda, papa we ko yatorotse, ko yagiye yuzuye yari, cyangwa twigire ubugande? Ibaze kaje guhemuka ngahemukira ihene za miliyari, ngo turi kugenda, ngo turi guhunga inzara, ubundi se twagera zatubeshaho? Erega mu Buganda abantu benshi bajya hari igihe haba hariyo n'akazi tugakora bikemera. Maze nkagira umwaka ngahurira nazo gamana. Yagutwara iki? Ayigamana. Hanze mugahurira no mu kiraka. Mbabarira, ari bagara bagara dutaha. Njye ndumva twataha rwose pe, tukagurishamo imwe. Tukagurisha nuko umunsi yaje kuzifata. Ese ni ibintu bikagenda. byo kwirirwa mw'ibi baraba ari no kuguhenda, urumva ari byo bikubeshejeho neza? Ko twagize umugisha se ejo bundi, ntabwo wabonye ko mukuru wawe yatwereje amafaranga? Erega yarakoheje, ubu se ko yakohereje amafaranga akakubwira wikenure, wagamajije ikirere nturi kujya mu bibara bya rubanda. Ariko menya yatwaheje mwa. Singira urota kino kibara cyawe gishize rwose. Ibihumbi Pe. 50 byose tubijya umunsi umwe. Ariko nawe warayagaye mama. Oya ntacu. Za nyama zose z'umunsi umwe. Oya wenda uriya muturanyi yaradushimye aravuze ati wenda tumutekerezaga. Undi mama yaragushimye hari n'10,000 wari watoragura. Oya wenda Imana itanga imigisha mu buryo butandukanye mwana wanje n'igihe n'iki kiraka. Imana ifasha guha yifashije no muri Bibiliya aravuga ngo nubura ubwenge nzakureka. Nubwo wanyakiye neza rero hari umuntu yari nkwereye amafaranga kuri banki 50,000 mpura n'abagizi ba nabi barayanyaka kabisa. Ubu sinzi kabisa niba wandwanaho bakagira ibyuma nyine reba ko najya kuyajyana kuri konti. 50 gusa? Okay, siya nambaye isanzwe. Umva reka nkwereke indi dushyiraho. 50 gusa. Yego. Byakunze. Sawa rero reka nyaruke ngere kuri banki ubwo turi buze kuvugana. Sawa. Amafaranga ndongenda yariye. Mukobwa ndamweseye kabisa. We. Gusa sha mwege murambaza iki? Yesi njye mvugana n'ibirara sha. Inga mwana dusuzuguye man. Turi ku muntu zamura hejuru. Uri kubita shimbwa waji kubita igegera kubita kubita umupira man. Waji Mana yanjye we. Ayiga mana yanjye we. Sinzi byari binyishe no kuri kwimana. Ayiga data we. Kamamagarishije wanjye nari narabuze. Eshani njye twawe urimo kuvugana na Divine nubwo nyine wagiye utishimye ko yari njyewe ngenda nakuzi neza. Ntabwo nawe mwiza birenze nuko buriya ari kugenda umuntu akura tutanabonana n'ibihe biba biciyemo. Yego. Nawe urakoze cyane. Twigeze kugacishaho twanariganye muri sogonderi. Nta kibazo zisevinge nizo ngizo. Ntabwo ndashaka. I'm single and research. Niyo mpamvu wazindutse hakureba mu cyumba bakubona. Ese ubundi kuki utagezeyo? Mama nzakujyana. Sawa nabibwiye mere arambwira azakuganiriza usigaye umva ntazi utuntu twawe. Mwavuze nanjye ndaceceka ngiye se wazamfashije nkajya kubikemura nanjye ko nazijya byumva nyine gutyo gusa ntazi. Nanjye ntabwo bivuze ko utaragera utazi ingagi ubizibona mu bitabo gusa. Mu bitabo gusa cyangwa kuzumva ku maradiyo. Okay, muzi n'ikindi ni ko mwibanga. Aya, wowe uvuyemo. Data we sister na Ari. Kubera namwe tubana mu rugo uyu nguyu yavuyemo nzabajyana. Kubera iki oya mfite ikibazo kubera iki Joyce uzamujyana. Joyce wowe rero urabona. Ariko nawe okay, Mbwire Fabien nawe tuzajyana. Ahubwo wowe urabona ndi off, sibyo? Kandi uhora unsaba kuguha umwanya, akazi kabaye kenshi, kubona ndi off ubu munsi nta kazi mfite, baretse nijoro tukaza kujyana muri siporo. Ese urumva hari ikintu wansaba njye ntakikora? Ngo nizere ko nimugoroba turajya muri siporo. Ndahari. Okay, tumvira ibyo ngibyo. Wow, ndishimye cyane. Kuki koko ntigeze menya ko iminsi y'ubukobwa irangira? Dore uko mbaye mbuze chéri wanjye nari ufite imico myiza, nari nzi ko ari we wenda uzangira umugore, none nawe turashwanye na cya sugar daddy cyaranyanze. Ubu se ubu koko ndabuhande ko nzi ko ushobora byose, nzi ko nta kikunaniye, umbabariye chéri wanjye wenda akongera akambabariraho gato, naba umwana mwiza, ibyo inzira mbi zose nagenderagamo nazihorera. Kanze numve ko nimero ye iri bucemo, numve ko yambabarira tukongera tukabonana. Kamuhamagara numve ko icamo wenda yambabarira. Yayikuyeho koko? Mana, kanongera. Mana, koko wamfashe igacamo, wambabarira igacamo. Yaranyanze, yarampaze, yaranyanze. Mana yanjye, aramutse ambabariye, ibi ngibi nirirwaga mu ngo byo gushaka amafaranga, nirirwa na bya birara byose, mva nabivamo tugahigana ubuzima, nzi ko twabubona. Kanongere nshishemo ariko numva. Mana, umbabarire, umbabarire. Ese kandi Allo? Allo? Oui. Ni hariya. Hariya? Yesu we, amakuru yawe? Ni meza, mwebwe mumeze mute? Mana, mukuru wanje ndagukumbuye ari. Nanjye ndabakumbuye. Mpereza telefone. Mana waratwa. Ayiga mana. Ano? Meza ute mama? Ayiga mana, ari amakuru. Ni meza, mwebwe amakuru yanyu? Ayiga mana, natwe ni meza, umeze ute? Ndaho meze neza, akazi karagenda. Ubu kameze neza nta kibazo? Iya, akazi kameze neza, ahubwo mama reka ngutere story ishyushye. Ngo ngwiki? Ngutere story ishyushye. Bimeze bite? Nyine umwana wa bosi asigaranye ibyinshi imashini. Imashini iki? Nyine nsigaye ndabona anyitayeho nyine akanyigisha imashini. Imashini yo gukuba imibare. Nize nkarangiza nkabura akazi. Imashini betaga se? Imashini betaga? Nyine oya. Reba nyine uzire ko nize nkarangiza nkabura akazi. Ubwo rero namubwiye ubuzima bwanjye ukuntu bwose bumeze, arangiza arambwira ati niba uzi imashini nzagenda yikwigisha, noneho nimbona uko ubikora neza ubwo ukuntu bizagenda. Ariko njyewe uko ndi kubibona, ndi kubona anyitayeho cyane, wasanga azampa akazi muri bizinesi yajya akora. Imashini bakoresha ku ishuri bari kwiga imibare. None se iyo mashini imaze iki? Ivagamo amafaranga se? Iyo mashini nyine ni za zindi abantu bo muri kaminuza bakoresha, abantu b'abakire, ubwo nyine niyo ngiyo. Bari gukoresha udutoki. Igo sha, igo. Niyo rero aho ko nakubwiye ngo mukomeze munsengero na murumuna wanjye nimubikora neza wabona mbonye akazi ndabasanga imaranje mwa ruriya rugo wasanga ishaka kuntabara. Ariko mana oya ntago Imana dusenga izadukoza isoni mwana wa izabikura nibyo natwe tuzi ko byagerwaho. Mukomeze munsengere cyane ajya akomeza anyigisha akomeza anyite nk'uko ari kunyitaho noneho nimba ishobora ishobora kuzajya muri bizinesi ye dare nkomeze nsenge Imana nanjye. Ngo ngwiki ubu nawe bakaje baraguhemba amafaranga agaragara umva menshi kandi meza we na murumuna wanjye abitaho neza nyine tukava mu bukene no papa wadushaka ikibazo impamvu nyine ibyo yakoze byari mureke mwana we buriya nawe ahari ntaburaga kwicuza. Ahubwo mwese muri gukora iki? Umva twe twagiye mu kubagarira ntuza ibishimbo yari yaduhaye ikiraka twari turi kubagarira ibishimbo narinde ubu tugeze ikirare kure ariko basigaye baduhenda kubera mere imvura itagwa tutari twaharangiza kandi twe twamwemereye ko turaba tuharangiza. Nta kibazo reka mbareke nanjye muri akazi k'abana mwe mukomeze mwihangane nibampemba tuzongera muri azadusura ryari nizere ko amafaranga mwayisenoje mutakoze bizinesi.